hari ho nagiye ndeka ibintu bya communication nahise nkuraho ibintu by'imirongo yo guhuzurana n'abantu kugira ngo bo kujya amakuru atandukanye namaze nk'imyaka 2 cyangwa 3 ntangira telefone narafunze communication ikindi nashoboye kujya mba hafi yabambira gusenga ariko byamfashije kuba natumurongo haraho nageze nshobora kubura menervare y'abana mu buzima busanzwe ndu mubyeyi ubana n'ikibazo cya virus tera sida ntabwo umuntu ashobora kumara imyaka 20-30 ari abana na virus tera sida iyo akurikiranywe neza ayikurikiranye neza kumva inama z'abaganga ntago bikuraho yuko ataba wa wundi wariwe nubundi iyo ufite virus tera sida ntago uvuga ko wigunga cyangwa ngo uje mu biyo bya bwenge kuko virus tera sida ntago yakuraho uko wakwiga amashuri ayariyo yose ukuvuga ngo ntago kugira virus tera sida bivuga ngo umuntu arapfuye oya urakura ugakora imishinga yawe neza ukagira imyaka nk'iyo mfite kuko nteganya no kuzagira indi irenze iyo mfite harakano bavuze ngo nago ari we wabyiteye byagenze gute bon hari uburyo ki abantu benshi banyuramo bakanduriramo virus tera sida okay hano muri kamazu aziwa family tukaba twahuye n'undi mu mambre no mu mama arakoze aba mama bo ndabakunda cyane baba bafite ibintu byinshi byo kutubwira reka tubanze tumuhe ikaze atwibwire urakoze kumi kaze nitwa Antoinette Musabe Yesu ndi umubyeyi ndi mama ndubatse mfite umutware n'abana mfite imyaka 55 okay nkaba ndi umunyamuryango Kamuziwa family nkaba naratangiranye n'uyu muryango nkaba ndi umunyarwanda kazi nongeraho akajambo ko gukunda igihugu cyane nkaba ntuye hano mu rwa wa Kigali okay mama usasa wowe niki cyatumye winjira muri uyu muryango cyangwa amakuru y'uyu muryango yagusanze he amakuru y'uyu muryango ngewe na hantu groupe twari dufite ahantu duhurira mu gusenga hanyuma tuza guhura duhuje intumbero hanyuma hantu twasengeraga president wacu ukuriye uyu muryango yitwa Peter n'umwana w'umujene cyane afite mu myaka ntagaragira aracyari urubyiruko cyane ari mu myaka nka 25 aho twasengeraga yari umwana wakundaga yarafite impano yo gutega amatwi abantu bari bababaye nari umwe mu babyeyi bari bahari nari mfite ibibazo ariko akagerageza kunyumva nk'umwana ukurikije imyaka yanjye ni umwana ukunda gutega amatwi ni umwana akunda afite impano yo gufasha ni umwana akunda kwigisha gusenga uwo muryango uri kugira ngo ugeremo naho ngaho twahuriye duhura duhuje ibitekerezo cyane hanyuma twubaka umuryango muri ubwo buryo yego Yes, umaze kwinjira mu muryango wasanze bimeze gute abanyamuryango n'ibikorwa bimeze gute abanyamuryango twebwe abanyamuryango twahuriye mu gikorwa cy'urukundo tugenda dushobora gukorana nkaho kufita iminsi mikuru y'abagenzi bacu guhura mu magrupa asenga ikindi tugenda dusa n'abahuje ubuhamya cyane ubuhamya twebwe abenshi kuko tubufitanye nibwo bwagiye bwubaka ikintu gikomeye ubuhamya bwacu kandi bugiye butandukanye ariko cyane kugira ngo twubake umuryango ukomeye icyo twagendereyeho ku mufondateri wacu Peter nuko ari wa mwana wagerageje kuduhuza mu buryo bw'ubufasha bufatika kandi agerageza kuduhuza mu buryo bw'umwuka bw'amasengesho kandi agenda yihanganisha buri mwumwe ukwari n'ubwo buryo twagiye tumushyigikira mu gikorwa dukurikije ibikorwa by'indashyikirwa yagendaga dukorera kandi dushyira hamwe turafatikanya kugeza kuri uyu munota ubu dufite intumbero
isa naho dushaka abandi bantu nabo bafite iki umutima wo gufasha wakwinjira mu muryango wacu kugira ngo uzagukwe ubwo imugari wavuze ubuhamya wadusangiza ubuhamya bwawe kugatoya kugira ngo tubashe kumenya kuko ibintu byinshi tujye dukora mu buzima biterwa na background cyangwa ubuzima umuntu yabayeho ibyo yaciyemo bikamureza imbaraga yo guhinduka no gufasha abandi yego urakoze ubuhamya bwanjye gatoya nari umubyeyi urabona ndakuze mfite imyaka y'ubukure nagiye ngira nigeze gukora a business irahomba ya miliyoni hafi 30 kugira ngo nshobe kubona naho hantu muri yo group isenga nzakugira ikibazo cyo guhumbya amafaranga menshi nsa nk'umuntu utamutweho gatoya ariko nyuma nza umuntu aza kunjyana muri yo family isenga yari yobwe n'uwo mwana yitwa Peter we fondateur w'uyu muryango agira impano yo gutega abantu amatwi urabona n'umwana muto kuri jewe agira impano yo gutega abantu amatwi agira impano yo gufasha mu buryo bufatika bw'ibifatika kandi agira impano nanone yo kugutoza gusenga no kwihanganira ibigeragezo wabuca mu byose ego ya wavuze guhomba business ya miliyoni ziri hejuru cyangwa 30 abantu benshi bashobora kwibaza aya mafaranga ko ari menshi iyo business wayihomba gute urumva benshi bazi ko iyo ufite amafaranga menshi angana gutyo ntagushyo guhomba so we byagenze gute kugira ngo yahombe yose habayeho igihombo mu buryo bunyuranye bwo business yanjye nayifatanyije n'abantu ntari nashoboye kumenya imibereho yawo bwite hanyuma haza kuvukaho igihombo bitanturutseho bigenda bituruka ku mashami y'abantu nakoranaga nabo yego umaze guhomba amafaranga nk'aya ngayo benshi batumutwe abandi batekereza no kwiyahura abandi batekereza no guhunga igihugu abandi akibaza mvuye hariya hejuru mu mafaranga menshi kuri uyu munsi nsubiye hasi benshi kubyakira nago biba byoroshye kuri wewe byari bimeze gute muri iyo situation umaze guhomba ayo mafaranga Imana ifite ukuntu yicira inzira nahise ngerageza gushakisha gusenga cyane ko buriya iyo umuntu amaze guhana ikigeragezo nk'icyo gikomeye yigereza Imana ni muri ubwo buryo nashoboye guhura n'iriya group isenga yari yobewe n'uriya mwana Peter we fondateur wa Camus Family agerageza kumfasha mu buryo bw'umwuka gusenga agerageza kunyereka ama group ari kumwe nabo ngerageza kubana nabo bagerageza kumfasha mu buryo bwo kumba hafi nubwo buryo kinashoboye kujya ngenda tape par tape nge mva muri mu buzima bwo kwiheba nshobora kugaruka mu murongo mwiza hamwe no gusenga Imana no kuba narashyikire muri groupe yashoboye kunyumva kandi ari abana bato babajene bamba hafi barankomeza banyumubaka mu imbaraga niyo mpamvu ubu turi hano dushima Imana nta kikomere kindi nigeze ngira kubera umuryango nasanze kenshi utaratekereza gutangira kwiyubaka hari wa mutima ubabaye nahombye ibingibi ugatangira gutekereza ibintu byinshi muri iyo situation wari umeze gute ako kanya muri situation numvaga hariho nagiye ndeka ibintu bya communication nahise nkuraho ibintu by'imirongo yo guhuzurana n'abantu kugira ngo bo kujya bamwe amakuru atandukanye namaze nk'imyaka 2 cyangwa 3 ntangira telefone narafunze communication ikindi nashoboye kujya mba hafi yabambira gusenga ariko byamfashije kuba natumurongo Imana yarankomeje kandi mpa abana bari baba ngaba muri muryango harimo urubyiruko rwinshi abenshi n'urubyiruko n'abana babajene cyane kandi aho bagiye bahura n'ibikomero biruta guhomba amafaranga harimo abana b'imfubyi bireze harimo ingeri zitandukanye harimo abana b'abasore badafite imiryango harimo abana bafashwa n'umuryango ni ukuvuga ngo nagendebera kuri ibyo byiciro byose nanjye nisanga ko ngomba gukomera ndakomeye ubu tuvugana meze neza mama hari abantu bajya bavuga ngo iyo umuntu yahuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo hari abantu bagenda bakuvuga ku ruhande abandi bagashyiraho amagambo yabo ngo yahombye ibici n'ibici byose wowe n'abantu bakwataka bagerageje kukwataka muri icyo gihe ufite n'ibyo bibazo byose okay urakoze mbaje ikibazo cyiza cyane yeah iyo ugerageza buriya hari ukuntu umuntu Imana imuho umutima w'ubutwari nagerageje gufunga connection kugira ngo nakwakira amajwi menshi
maze gufunga connection niyo ya ntwaro ya mbere kuri jewe nimana makuru gerageza gufunga connection iyo udafite communication nabantu uratuza ukava muri position imwe ariko nahise ngira amahirwe menshi yo kugana iyi muri yo group isenga ngira amahirwe no gusangamo uwo mwana uri fondation wacu w'umuryango yitwa Peter nabikubwiye n'umwana muto cyane n'umwana uzi kugutega amatwi n'umwana si afite impano ikomeye na wagenda agerageza kuzana abagenzi be kugira ngo bafashe umubyeyi ungana ntanje bambere yabana ubu tuvugana ndakomeye nta kibazo mfite ndi mu muryango mwiza yego mu muryango babyakiriye gute abana abana banje barishi umuryango wanje nabanje kujyamo umutware wanje akajya mbwira ngo biriya bintu ujyamo byo wataye umutwe ngo none uzana sara ngo ibyo buri munsi gusenga iki ariko uko bigenda biza ubu ngo umuryango wanjye urishimye umunsi nk'uyu munsi par example naguha ngo na mubwiye umutware wanjye nge ndagiye muri muryango wanjye dufite intambwe tugezeho agenda bibona ngenda mwerekama n'amadukora ngenda mwerekama visite dukora ngenda mwereka ubufasha bwo gufasha abana wenda nk'igikorwa tuzajyamo ku itariki 19 z'uku kwezi mu murenge wa Kimisagara gufasha amafamili yarimo akabona nawe ni byiza akabona nange buryo bamfashije ntago urwego maze igomba amafaranga nari umuntu atameze neza ariko nawe agenda abona uko ubuzima bugenda bugaruka akabona bimeze neza abana barishimye haraho nageze nshobora kubura menervare y'abana ariko ubu ngubu nta kibazo umuryango wacu turafashanya banyitaho bishoboka namaze kujya mu murongo mwiza okay so bungubu ibintu bimeze neza yego nta kibazo okay so umuryango hari ukuntu wagufashije kuzana ibyishimo kwiyubaka muri mace kuzana ibyishimo cyane yo ngiyewe nka mbere dutangira ama visite baramamagaraga mama kuri telefone umunsi runaka dufite visite urabona ushobora kujya ku visite ahantu biba bisaba amafaranga cyo gihe nge bamfuta nka mama wabo na bintu byo kuvuga ngo wenda cotisation iyo nishimwe urishimo uravuga uti nasanze abana bampindura umubyeyi ikindi niba umwana abuze menervare nka wenda nka president wacu wi campagne niwe wagiye amfasha cyane kwishyurira abana amashure kamfasha mu buzima bw'ibifatika rero icyo ni ikintu kiza cyo kwishimira ego nice cyane muri ibi byose waciyemo kugeza uyu munsi ibintu byarahindutse uri no muri group cyangwa i family barimo kuri n'ayahe masomo wakuyemo n'iki ushobora kubwira abantu okay urakoze cyane isomo nakuyemo nabwira abandi nuko iyo ushoboye kugira ibibazo nk'ibyo naciyemo n'urugamba ariko ukagerageza kwisunga nka urugero navuga ko iyi group iyi company yacu nuko irimo duhere ku rubyiruko navuze ko cyane ari abajene kandi twahujwe n'ubuhamya butandukanye buri n'ubuha ibyo twubatse cyane n'ubuhamya butandukanye bwacu twahuje ikindi ashobora kugana nkatwe tukareba tukabanza tukagenzura kugira ngo yinjire muri iyo groupe cyane agomba kuba afite impano nawe yo gufasha y'urukundo rero ikiza nashishikariza abandi nabonyemo no gufashanya no gusenga Imana ni ibintu byinshi nakubwira ariko ikingenzi cyane nashishikariza abandi no kwinjira mu muryango wacu kukura haruhukira urumva intambwe nateye umuryango wangejejeho nabo nk'abanyumva ikiganiro cyanjye babyumvise kandi ni byiza nabo hari intambwe batera mufite gahunda zo gufasha abantu benshi batandukanye ibingibi ku ruhande rwawe gufasha ubifata nk'ikintu kimeze gute ku ruhande rwawe ku ruhande rwanjye hari uburyo ki dushobora kujya en groupe tugatekereza kuzafasha umunyamuryango runaka ushobora gutanga umusanzu ushoboye w'ibifatika yego ibyiza bya Kamazi Your Family ni bihe ku bantu batayizi bo umazemo n'igihe uzi ibyiza byayo yego ibyiza by'umuryango wacu ngemazemo ndi umufondateri ndi mu banyamuryango bawutangije
Ikiza cyaho na ahantu cyane nge nkunda gushingira ku rubyiruko cyane kuko n'umuryango wacu wabenshi ni abajene n'urubyiruko bago abana b'urubyiruko bagomba gusanga bagenzi babo bakabagira inama z'ahantu bavuye kugira ngo bagire igitekerezo cyo kuba ari abana benshi n'abanyabikomere nta miryango bafite abandi bari banye barera imiryango yabo abandi n'abantu bavuye ku mihanda abandi n'abana babyaye muri izongo icyo nabwira urubyiruko runyumva ndabwira urubyiruko cyane no kugana urubyiruko rugenzi rwawe kugira ngo bashobore kubagira inama zitandukanye bagende babahama idee y'uburyo ibyo bagiye bakora kugira ngo bagire aho bageze uyu munsi yego okay ni byiza cyane urakoze mama harya tubwiye ngo amazina Antoinette Musabe Yesu urakoze cyane mama wacu yego yeah thank you so much eh harakantu gato nakongera nta kibazo Jyewe ndi umubyeyi urabona ikigero cyanjye hari nanjye umusanzu mu muryango wacu numva ngamije gutanga kuko ni igikorwa cyanjye natangiye mbere yuko dushinga uno muryango ho gatoya mu buzima busanzwe ndi umubyeyi ubana n'ikibazo cya virus itera sida ku myaka yanjye natangiye imiti 2009 kugeza ubu ngubu mu myaka yose nabanye na n'ikibazo cya virus itera sida muri uyu muryango wa Kamuzi family ngomba kutanga umusanzu ku rubyiruko rw'abanyarwanda no hanze yarwo cyane ko urubyiruko muri iyi minsi ruzengerejwe n'ikintu cyo kudashaka gukora ntabwo bashaka gukora ntabwo nzi ikibazo ariko nshaka ko urubyiruko ndukangurira kugira ngo bave mu biyobyabwenge kandi bo kugaya imikorere nta Imana itakura umuntu ariko mbashishikariza yuko bandebye uko ndi bakareba uko ngana gutya turi muri uyu muryango turi gufonda tukorana n'abana bato bangana nabo vraiment afite ibitekerezo byubaka igihugu numva nashishikariza urubyiruko kuva muri ibyo byose bakamenya yuko bagomba gukorera igihugu bashingiye kuki rero bagomba gushingira kuri uru rugero abana b'abajene bashinzwe mu muryango nabana b'abajene bakore iyo urumva wambajije ahantu gato urambaza utwo bushobozi buva hehe ubwo bushobozi harimo abana bikorera bafite imishinga ikomeye kandi bavuye mu bibazo bireze bareze abavandimwe babo abana bagiye bakurwa abo bana tubana nabo b'abajene bashinzwe mu muryango nibo bagiye bafasha abana mu mihanda bagenda babarangira utuzi dutandukanye ndetse bagenda babahana akazi nukuvuga ngo rero hari amahirwe menshi urubyiruko rufite igihugu kibaha igihugu gitanga amafaranga y'urubyiruko abajene bakagombye gukora cyane bagakurikira gahunda za leta kandi kindi dushishikariza urubyiruko tubana nabwo nabo dusangiza ubuzima bwo hanze hari gahunda za leta tugenda tubashyiriramo kumva ejo heza ni iki ku rubyiruko ejo heza ni amafaranga umwana w'urubyiruko atanga akiri mutoya kugira ngo ejo hazaza he yo kuzasaza asabiriza icyo kintu tukigisha urubyiruko cyane ngiye nkabanga nkajya ku ruhande cyane rwa programu ya HIV kubera ko nabaye mu rugaga nyarwanda rw'abana na virus itera sida nahagarariye mu karere ka Kayonza nakoreye mu turere dutandukanye ibyo rero muri mu muryango wacu ndu mubyeyi ugomba gukora icyo gikorwa aho tujye gukora ibikorwa hose izo nyigisho tukazitanga tugakangurira urubyiruko gukunda igihugu no kugikorera hanyuma urubyiruko tukarukangurira kugira ngo ruve mu biyobyabwenge ruve mu ngeso mbi bo kwandura indwara ya virus itera sida kubera ko twebwe bagomba kurebera kuri uyu muryango wacu urubyiruko rwacu rwashinze uwo muryango wabibonye wagiye ubona nka sekretari wacu n'umuyobozi umwana w'umukobwa w'umujene kandi ntago nakwinjira mu buzima bwe cyane ariko nzi ko yabaye intwari agira ahantu yikorera kandi ari umwana wabaye imfubyi umwana w'umukobwa utarashaka n'umujene kandi afite ibikorwa bifatika muri kampani yacu Perezida wacu n'umwana muto w'umusore nawe ntagaragira iyo myaka iyo hejuru cyane ari muri za 20 kombye ariko bagerageza kuva muri bwa butayu cyangwa se kwa guhangayika cyangwa se hahandi bireze ntibiganyire barahagurutse barakora bashobora gufonda umuryango nk'uyu nguyu ni igikorwa cyiza cyo kwishimira
niyo mpamvu urubyiruko tugomba kubabe bagomba urubyiruko ruturi muri twebwe babereye urumuri abandi abo bana b'urubyiruko nabashishikariza kugira ngo bayobe ku muryango kugira ngo bafate amakuru babahe amateka y'ubuzima banyuzime kugira ngo bagishinge umuryango nk'uyu nguyu ugiye gufasha abana b'abanyarwanda ku rwego rwa leta ku rwego rufatika mu nzego za leta dukora ibifatika kandi bigaragarira amaso y'abanyarwanda ni ibintu dukorera mu mucyo iyo dukoze umuryango nk'uyu tukawukora mu nzego za leta bigaragaza neza yuko dufite intumbero nini igaragara ifite aho izavana abanyarwanda cyane cyane urubyiruko ibakura ku ntero ibaganisha ku rundi murakoze mama mu byukuri ufite byinshi ahubwo byo kudusangiza nuko twatangiye tuvuga cyane ibi byose muri Kamazi your family ibyafasha abantu benshi cyane urabona muri ubu buzima benshi baba bafite ubwoba cyangwa gutinya cyangwa kwihisha iyo yanduye nka virus itera sida akumva afite isoni kubivuga ugasanga abandi kandi cyane cyane abakiri batoya bagenda banduza abantu benshi kandi batazi ko umuntu iyo yakuyemo amasomo yamenya ese yakwirinda gute cyangwa bimeze gute harabandi barwara niyo sida bakanga gufata imiti bakaguma mu rugo barimo kwihisha ni byinshi bishobora kutwigisha hano reka tugaruke inyuma gato ya hano udusangize iyi experience bimeze gute ku muntu urwaye sida agomba kwifata gute maze bigomba kugenda gute muri macye kugira ngo ubuzima bugende neza cyane cyane nkunda kubajene cyane urubyiruko kubera umuntu watugomba kubaha impanuro ku myaka yanjye nakatangiza impanuro zifatika ku rubyiruko kugira ngo babyumve ntabwo umuntu ashobora kumara imyaka 20-30 ari abana na virus itera sida iyo akurikiranywe neza ayikurikiranye neza kumva inama z'abaganga ntabwo bikuraho yuko ataba wa wundi wari we nubundi ni ibyo rero bifasha urubyiruko cyane kwigirira icyizere iyo ufite virus itera sida ntago uvuga ko wigunga cyangwa ngo uje mu biyobyabwenge kuko virus itera sida ntago yakuraho uko wakwiga amashuri ayo ariyo yose waba abanza ukakurikiraho icyiciro cya secondaire ugakomeza kaminuza ni ukuvuga ngo ntabwo kugira virus itera sida bivuga ngo umuntu arapfuye oya urakura ugakora imishinga yawe neza ukagira imyaka nk'iyo mfite kuko nteganya no kuzagira indi irenze iyo mfite kandi nta kibazo meze neza ikintu cya mbere bagomba kwigirira icyizere uyifite agomba kumva ko azangana kungana kuko nda ahantu ushobora kubonwa n'abanyarwanda benshi n'ahandi urubyiruko rwo hanze mpagaze ku myaka yanjye mfite ubu ndakora ndakomeye nta kibazo mfite kubera ko hari ibintu byinshi ugiraho attention uziririza kugira ngo uzagire imyaka ari byo byibi ngibi hari ukutajya mu biyobyabwenge hari ukutajya mu bintu byo kwiheba ngo wumve ko niba ufite ikibazo cya virus itera sida wangiritse ntacyo ushoboye ahubwo ni wowe ugomba gukora cyane kugira ngo wiyubake ubone ko kuba ubana na virus itera sida nta kintu bitwaye hari inyigisho nyinshi hano twaba tunazikeneyeho gatoya nuko uyu munsi turaza gufata igihe gitoya ariko tuzanaganira n'ubuta ni byinshi ugomba kutwigisha hari abandi ni gute umuntu ashobora kubyara cyangwa kubyarana n'umugabo cyangwa umugore ufite sida bakabyara umwana muzima ibyo ngibyo ni amagrupe menshi tubana naho twagiye tubana nabo ni grupe nyinshi zibana zidahuje ikibazo umwe ari muzima undi yanduye rero icyo gihe kugira ngo bashobore kubyara umwana muzima baragenda bakajya ku bigo nderabuzima aho haturiye hafi aho hari serivisi ya ARV ishinzwe kubakurikirana baragenda bakabapima umwe akabona ni muzima undi ararwaye icyo gihe hari inama z'abaganga bakurikiza kandi ibintu bikagenda neza ukabyara abana bazima kuko njyewe abana banjye mfite ni batatu kandi bose ni bazima yego iki kibazo cyangwa indwara umaranye imyaka ingahe ni ukuvuga ngo natangiye imiti 2009 ubu turi mu mwaka w'2024 iyo myaka yose
nabanaga nayo umaze kubimenya bwa mbere umenye ko wanduye wabyakiriye gute hagari biba byoroshye barushugamba cyo gihe nari mfite akazi nduva mu Rwanda ari bwo bari batangiye gupima nipimishiriza ahantu bitaga kuri Rubefu wa Rubefu yakoraga ku Muhima nari mvuye za Karongi yo nakoreraga iyo ndaza ndipimisha ariko ukimara kwipimisha ntago nabyakiriye nabaye nk'umuntu namaze imyaka 2 nta muntu ndabwira ikibazo cyanjye ari ngiye ngifite ngiye nyine biba bikomeye ntago biba byoroshye icyo gihe ubana nabyo ariko kugenda bagendaga baduhugura bakagenda batwigisha bitandukanye muri ragiye byari biho ama formation atandukanye ndetse ngeza nubwo nza kugenda mpagararira karere kanjye nabagamo mu rugaga urugaga nyarwanda rw'abana na virus tera sida ni LLP plus gerageza no kuba umuyobozi w'akarere kanjye kandi no mutundi turere fata ama information menshi gira ahantu numva ngomba kwiyakira kuko twabaga tugirwa inama n'abaganga bacu badukuriye bigenda biza rero ukabumva ni bisanzwe nk'ibindi ubuzima bugakomeza nta kibazo ariko bwa mbere ukimara kubimenya umutima urakubitse ukumva abantu babyakira bitandukanye yeah hari umuntu biterwa n'uburyo kiwa yanduyemo wowe ubwawe niba warayandu waragiraga imico mibi yo kujya mu bigare cyangwa se no mu bindi aho wayanduriye ubuhumva niba hari uburyo cyushobora kuyandura uyanduriye mu byuma bikomeretsa biterwa n'imyitwarire y'umuntu kugiti cyo umutima wawe cyugushinja nicyo kigufasha kwiyakira yego okay nichi cha gukomeje umutima uravuga ngo njewe nabitangaza ntacyo bimbwiye ariko mwigisha nabandi uko bimeze uwo mutima wawe kuyehe kubera nshingiye kubikorwa mbona hanze nkareba nkabona ukuntu hari umuntu ushobora kuvuga ati mwicaranya akakubwira ati gye nakwanduza umuntu kuko nange nta muntu naga nge wabyiteye noneho nkareba igikorwa Imana yankoreye cyo kubyara abana batatu kandi ari bazima nafashe umwanzuro yuko Imana inkoreye ngomba gushyira imbaraga cyane nk'umubyeyi ntitaye kubambona cyangwa kubavuga uko bashaka ndavuga ngo ko Imana inyubakiye umuryango kama abana bazima nanjye ngomba kugira abo ndengera mbinyujije mu bivuga butumwa cyangwa mu itangazamakuru mu buryo butandukanye byo kwigisha bisanzwe mu mashuri atandukanye muri ama eglise aho nsengera uhamya ndabubaha kugira ngo nshobore gutanga urugero ku rubyiruko rundeba niba koko umuntu ashobora kwandura HIV ari umujene ari umwana muto se ari umwana yayivukanye akaba yagira imyaka nk'iyo mfite nagira ngo nkomeze urubyiruko cyane kubana babana na virus tera sida ari batoya bamaze nko kugera ku myaka 8-15 nakomeza n'abandi bajene bayanduye ari bakuru kugira ngo nibambona bakabona ibyo mvuga bavuge bati reka tureke ingeso mbi tugendere kuri ziriya ndangagaciro yagendeyeho tuzaba bakuru tuzabyara tuzaheka tuzagira tuzakora ibintu bikomeye urakoze harakano wavuze ngo nago ari wewe wabyiteye byagenze gute bon hari uburyo ki abantu benshi banyuramo bakanduriramo virus tera sida hari uburyo cyo ushobora kubivugamo hari n'igihe ubigira ibanga yego it's okay ahantu ari ibanga ntabwo ari ngombwa ko tuyinjiramo nta kibazo ariko urakoze cyane kuba kubivuga ukigisha n'abandi kuko abantu benshi hano hanze iyo yamenye ko yanduye sida acika intege agatekereza kwiyahura akabona ko na agatekereza ko n'abantu bose bamwanga badashobora kumwegera ibi bintu birahari ngira ngo urabizi so iyo uhagaze gutya uri umumama ukuze ufite confidence uranatwigisha neza utafite n'ubwoba ndakeka ko birimo kurema imitima y'abantu benshi yego nundi iyo yasanze yanduye sida agomba kumenya ko ubuzima buracyakomeza yego muzima buracyakomeza ushyo kubaho kuko kuva umwaka wamenye urwaye sida kugeza uyu munsi kandi uracyafite imbaraga ufite na vision y'imyaka iri imbere uravuga ngo ndacyariho urumva ko ni ibintu byiza mu byukuri mama yeah so tunasoza sinzi ikindi watubwira uze no kubihuza na kamaziwa tunasoza iki kiganiro okay tusoza ikiganiro
message naho urubyiruko nuko bashobora nk'umuryango wacu ukozwe n'urubyiruko cyane nabigusobanurire mu kiganiro dutangira nkubwira ko president wa fondateri w'umuryango wacu nkubwira uriya muyobozi secrétaire wacu n'umujene n'umwana w'umukobwa n'abandi badahari b'abanyamuryango n'abajene cyane ngomba kubihuza muri ubu buryo nkavuga nti niba dufite ubana b'urubyiruko bafite intambwe igeze ahanga kubwa imitekerereze cyangwa urugamba baba baraciyemo bakugira ngo bagere abageze navuga cyane yuko mu bana bacu cyangwa mu bandi banyamuryango dufite intumbero gufasha mu mirenge dufite na gahunda nk'umusanzu wanjye nk'umunyamuryango ngomba kujya ngenda nanjye nka tukajya muri groupe gusansibiliza kubwira abo bana kubaha impanuro mu buryo butandukanye kampani yacu rero nkaba ndimo ndi umubyeyi nanjye mfite uwo mutwaro urwo rugamba mu byo dukora byose n'icyo tukagishyiramo cyane kugira ngo rwa rubyiruko rugerageze guhuza imbaraga n'urwacu babigireho babonereho ngo nibandebereho yego murakoze cyane mama thank you so much okay murakoze yeah.